nyamara amayira amayira haragoye ndakurahije ranuka cyane ranuka cyane kinicyo ngo rera cuko yakajya bajugunyamo ahagana ku isamoya ni minota 45 za mu gitondo ndi mu kagari ka Busanza ni mu murenge wa Kanombe ho mu karere ka Kicukiro aha turi niho kwa Kazungu Dennis wamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha ribo aha duhagaze hari cyuka cyinshi cyane kinuka ananuka cyane ananuka cyane kinicyo ngo rera cuko yakajya bajugunyamo mwe bahacukura mugeze muhagerera oya ntago nta muturage bemera guhagera namwe rugamira mugeze muri iki gitondo nuko twaje twareberaga kure inyuma bamwe mu baturage batuye muri uyu mudugudu bavuga ko uyu musore Kazungu Dennis yaramaze igihe kingana n'imyaka 2 atuye muri aka gace ngariko intandaro zo kugira ngo ajyanwe mu rwego rw'ubugenza cyaribu ari uko yaramaze igihe kingana n'amezi 9 ashwana na nyiri inzu ngo yaranze kumwishyura rero Kazungu bavuga ko yageze hano muri COVID gitangira ubwo rero nta waruzi akazi Kazungu akora gusa cyari kizwiho nuko ngo yajyaga agira gutya agahamagaza moto bakabonizanya umukobwa hano nyine bakagira ngo ni bimwe nyine by'abasore kuko nta mugore yagira guzwi ubwo rero bakajyama haje kubaho nyine ko bamutangira amakuru ko atishyura inzu ubwo rero bakaza we agashaka kuyibamo ku gitugu gusa atishyura nyirinzu ubwo rero ubuyobozi buba ngombwa ko bamufata ngo yatanga ifunguzo ubwo rero bamujyanaga bakamugarura hari uko twumvaga ngo abaturage ngo bumvaga hano umuntu ataka yataka bakavuga ko ari indaya akumva rero ko indaya nyine yaje mu kazi guhenda nibi natatse mu mwanya uri butahe nta wamenyaga uko bimeze inzego z'umutekano zaraje ariko zazaga zikurikirana icyo kibazo cya nyirinzu cyo nta wabagazi rero ko harimo iyi hari ibindi bintu yahakoreraga nta muturage muri aka gace wajyaga musura nta muntu winjiraga hano ngo yajyaga azana indaya izinjiyemo ngo akazisaka akazibwira ngo kanda akanyenyeri ayo ufite uyazane nuko ngo akabatera ubwoba nyine bakayatanga none bamara kuyatanga ubwo uwinjiye ngo nahasohoke nyine bakabura irengero nuko arangije aho byamenyekaniye nyirinzu niwe wabanjije kurega yuko ngo yanze kumwishyura ngo amezi 10 nuko aho bamusohoreye ubuyobozi buje ngo akajya yanga gutanga imfunguzo noneho yanze gutanga imfunguzo nibwo yitanguranwe ngo avuga ko yisha abantu batandatu Kazungu na munawa musore bogari wigendera musore w'inzobe cyane wambaraga neza cyane ariko ntabwo yenze akazi akora we ntabwo yabarigeza gutongoza oya namubonaga kuko nyine muri iyi minsi abana bari bamaze kumumenya abato cyane bamubona bakirukanwa dore ngo Kazungu ngo wica abakobwa akanabarongora ngo ngubwo nyine natwe muri iyi minsi dusigaye tumubona tukirukanka ngo atazatwica natwe oya twebwe ubwo twari tumufitiye ejo bundi yazanaga indaya ubwo yagaragaraga nyine atangira kumenyekana yarabazanaga ubwo polisi zikaza abaturage bakaza tugahura twaza kureba ngo nyine yarazwe yuko azana indaya akazambura ibyo zifite byose ntabwo twe tuzi ko yica abantu biravugwa ko Kazungu yabanje kubana na murumuna we baje gutandukana bate nanjye bakizi n'ahameruka barabanaga ari abasore batatu ariko byageze Kazungu munaba wenyine ubundi ukuntu yakoraga ntiwamenyaga ibintu akora unaga ari mu manda ari umusonga rero waho ukabona yemereye neza utazi ikintu akora ubwo rero naje nimugoroba ngeze hano nsanga hano hari akagozi hariya na hano baravuga ati Kazungu yishe abantu yakora mbona ribira muzanye usanga hano arimo arakuramo abantu yishe nyirinzu we yaraje ngo yanze kwishyura nyirinzu nyine nyirinzu akajya amurega ati uyu mugabo yanze kwishyura yanga kwishyura inzu noneho ahantu yaje kumenyekana ni ukuntu ngo nyirinzu yagiye kumurega nyine ngo amaze kumurega ngo arijyana ngo ajya kuri ribu ngo agiye kugenda nyine ngo ategereje nyirinzu ngo azamuvire mu nzu noneho uwo mugabo nyine
nibwo yaje kumenyekana ko yari umwicanyi. Makuru wa Kazungu abiteye ubwoba, urumva dufite ubwoba bwinshi cyane, twahahamutse. Aho umuntu aza mu mudugudu akica umuntu wa mbere, akica umuntu wa kabiri, kugera ku bantu 12. Iyo nkuru ni inkuru yatumye abaturage ducika ururondogoro pe, twagize ubwoba bwinshi cyane. Abaturage bavuga ko hari hashize iminsi bumva umunuko ngo ariko bagakeka ko ari imyanda cyangwa se imbeba zaba zarapfiriye muri aka gace. Arazamutse biratunukira twajyana imbeba zapfuye. Arababye kimwe n'icyanuka ihari icyo cyuka cyanutse ku wa kabiri. Umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro Bwana Mutsinzi Antoine yashimangiye iby'ayo makuru, nubwo nta mibare ashimangira y'abamaze gukurwa mu cyobo Kazungu yatagama yabaga amaze kwica. Nibyo koko byamufashe twanabimenye, nawe abo yavugaga ariko ntabwo turamenya neza ngo ni bangahe. Turacyakurikirana kuko igihe kirakira turagenda tumenya amakuru tunatangaza imibare, ariko yagiye akoresha amazina atandukanye icyo twamaze kumenya ku buryo usanga kugira ngo Kazungu umenye amazina ye ni Kazungu Denis, ariko amazina ye yagiye akoresha amazina atandukanye ngo tujyemo gukurikirana kugira ngo tumenye amakuru nyayo. Aya makuru mwaje kuyamenya mute? Nabyo byatewe n'uko hari ahantu yabaga mu nzu yanga kuvamo, aho rero niho twamenye noneho turangije kugira ni nawe wabyivugiye ko hari abantu ashobora kuba yiyishe, hanyuma inzego zirakurikirana ni naho, ariko nabyo yabivuze ari mu nzego z'ubutabera kubera ko yari yanze kuva mu nzu yari arimo. Ku rwego rw'ubugenzacyaha rwamaze gutangaza ko uyu Kazungu Denis yamaze gutabwa muri yombi, abaturage nabo bavuga ko hari undi mugore bikekwa ko yakoranaga n'uyu Kazungu nawe wamaze gutabwa muri yombi. Ku ruhande rw'abaturage basaba ko uyu Kazungu Denis aramutse hamwe n'ibi byaha ngo nawe yakagombye gukanirwa urumukwiye, ndetse ntibatinya no kuvuga ko yakagombye gukurwa muri rubanda. Turumva bamwica bakamukura mu baturage kuko nta kintu amaze, nta kintu bamariye rwose, niwo gutuma abantu bapfa, igihugu cyahombye, abaturage turahomba, abaturage rwose pe yarabishe yarabamaze rwose, bamwica nawe akava kuri iyi si. Biteye isoni n'agahinda aho umuturage ashobora kwica abantu bangana gutya, amakuru nabwo kumenyekana bikaba ikibazo cy'ingutu, ariyo mpamvu basaba ko byibura buri muturage yakagombye kuzajya atanga amakuru umunsi ku wundi mu rwego rwo guhashya ubugome nk'ubu. BTN TV mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe, nge ndi Ndahiro Valensi Papi. Rikeri zacu barazakiriye, ni rikeri zirimo ama Jack Daniel, ama Jameson Black, ama Jameson asanzwe, byose barabyemera, amatekira byose barabyemera. Bigaragara ko ari nk'ubwesikoro, nanjye w'umukozi nkaba narabyemeye nkurikije igihe ko bari basanzwe tubibaha, n'ubwesikoro bwabiteye. Aba ni bamwe mu bacuruzi kuri ubu barimo kurira yo kwarika bakorera mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo, bavuga ko baje gutekerwa umutwe n'uwitwa Nduwayo Arisene, ngaho yaje akajya apakira inzoga z'amarikeri zitandukanye akazijyana ahazwi nka Hallmark Residency iherereye mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro, bakabandikira urwandiko ngo bagaragaza ko banditse ibyakiriwe n'amafaranga bagomba kwishyurwa, ngo ariko igihe cyagera cyo kwishyurwa bagategereza amaso agahera mu kirere. None kuri ubu bakaba barimo gusiragizwa ngo baho bajya kwishyuza, bakababwira ko ngo bagomba kuzajya kwiyambaza ubutabera. Twebwe ikibazo dufite n'uwo tugifitanye, dufitanye ikibazo na Arsene, ariko hagati aho ni Hallmark Resident. Ikibazo dufitanye twari tumenye, ndi umukozi wa champion, boss wanjye yajyaga amuhereza ibicuruzwa avuga ko agomba kwishyura ariko buri wa mbere, tukabimuha ku wa kane, ku wa gatanu akishyura ku wa mbere. Nk'uko twari tubimenyereye nkanjye w'umukozi nagiye mbimuha nk'uko bisanzwe, nyuma aza kwanga gutangira kwishyura abigira ibintu bikomeye, ariko nkanjye nk'umukozi kuko nabonaga yitwaje imodoka yazanaga ya Remigo, byatumye mbimuha nk'uko njye nari nizeye ko ari umukozi, ko ari umwizerwa iwacu ku kazi, akaba ari njye biri kugarukaho nk'umukozi, akaba ashaka we n'abakoresha be bari guhangana bitana ba mwana, bagaragaza yuko umwe avuga na Arisene, undi avuga ni ugomba kwishyura, ariko mu by'ukuri watwaye ibintu na Arisene. Mugeze mujya kuri Hallmark bemeza ko ibicuruzwa byanyu cyangwa ari ibikeri zanyu bazakiriye koko? Barabyemera, rikeri zacu barazakiriye, ni rikeri zirimo ama Jack Daniel, ama Jameson Black, ama Jameson asanzwe, byose barabyemera, amatekira byose barabyemera. Muri tukize amafaranga angahe kugeza kuri ubu?
turi kwishyuza miliyoni enye n'ibihumbi magana inani kandi nabo barabyemera. Sawe arashaka kudushyira mu manza kandi ntabwo turi tayari imanza kandi ubwe yemera yuko ibintu babitwaye. Mu gushaka kumenya amakuru y'amashuri y'ikinyoma twagiye kuri iyi hallmark residence iherereye muri uyu murenge wa Nyarugunga wo mu karere ka Kicukiro. Ubuyobozi bw'iyi hallmark bukidukubita amaso, uwayo Ariete ahita yinjira mu modoka asohoka ubwo arigendera. Ku murongo wa telefone twamuhamagaye dushaka kumenya nimba ibi bivugwa n'abo bacuruza ibyaba ari ukuri, baba bariyakiriye zino nzoga z'amarikeri zizanywe na nduwayo Arisene. Akimara kumva imiterere y'iki kibazo ahita akuraho telefone ye ngendanwa. Nitwa Ndahiro Valence Papi, ndi umunyamakuru wa BTN. Ego. Nari nguhamagaye hari inkuru turi gukurikirana y'abacuruzi bavuga ko ngo bambuwe na Arisene. Ego. Ariko ngo ibicuruzwa bagiye apakira yarabizanye kuri iryo shami ryaho muhagarariye. Icyo kibazo gihagaze gute? Nyirizina abacuruzi bafatiwe ibintu bazishyurwa. Ku murongo wa telefone tuvugana na nduwayo Arisene, nahakana ibivugwa n'aba bacuruzi bavuga ko bambuwe asaga miliyoni 12. Aho mu cyumweru dusoje aribwo yari yaganiriye natwe kuri telefone akavuga ko yari yaragiye kwivuza mu gihugu cya Kenya ariko arimo kugaruka mu Rwanda, agashimangira ko bitarenze kuri uyu wa gatanu dusoje yakagombye kuba yarabishyuye, ariko na n'uyu munsi ngo abacuruzi bakaba bakimyiza imoso. Washatse kongera kumenya icyatumye Arisene kuri uyu wa gatanu w'icyumweru dusoje atarishyuye bano bacuruza bereyemo imyenda, tumuhamagaye kuri telefone ye dusanga itari ku murongo, tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyabusubiza kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru. Ku ruhande rw'aba bacuruzi bavuga ko kuri ubu barimo gutakambira urwego rw'ubugenzacyaha RIB ngo rube rwabasha gukurikirana nduwayo Arisene, ndetse n'ubuyobozi bw'iyi hoteli Hallmark Residence buhagarariwe n'uwayo Ariete ngo kuko ibyo barimo gukorerwa barimo guturwa mu gihombo kandi ngo bakababona barimo kwamburirwa inkandagiro. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi.